tujya muri Kopedu baduhamo moto nshyashya. Amezi atanu ashize atwara umuntu ayiparitse agiye kuvunjisha moto tumaze kuyishyura amezi ane yonyine tuvuga ati tuvuye mu buzima tugiye gutera imbere twashatse inshuti imiryango turayiteranya biranga uwo dukozeho wese ati ndakennye twari dusigayemo miliyoni imwe n'ijana na mirongo itanu bene turabinginze abantu mukurikiranye iki kiganiro mumfashirize umubyeyi mama yaravuze ati mwanange nibantereza inzu nanjye ntuzansanga nzahita niyahura kuko wabumpaye rubanda kandi yari yayiduhaye agira ngo dutere imbere none byatuyobeye nanjye mu kazi nkora umugabo wanjye mureba na n'ubu twicaranye nta kazi arabona inzara yandiriye ku kiriri kwa muganga bakunzi ba televiziyo impuhwe ndabashuhuje muri aho hari haciye igihe tutabonana tutaganira ariko uyu munsi ndabonetse imana ibahe umugisha rero ndi Serene Ntirena nziza muramenyereye muranzi mfite abatumirwa hano ku impuhwe TV badusuye bansabye ko dukorana ikiganiro nanjye ndabemerera ndagira ngo batangire batwibwira muraho neza ni meza nakwibwira abakurikirana Impuhwe TV muri bande nitwa Nyiransabimana Alice ndi umumama abana babiri n'umugabo umwe ari we uyu turi kumwe Alice umugabo nawe aratwibwira nanjye kubasoza mu izina rya Yesu amazina yitwa Ntamuhanga Donati ayingane yabaruye ku ndangamuntu yanjye ariko rimwe abantu banziho ni video ntago barishyize ku ndangamuntu hanyuma nkaba ndi umugabo w'abana babiri uyu ni madamu wanjye yego nanjye nzi Gedeo kuki ukomeza kwitwa Gedeo kandi uri Donati nkomeza kwitwa Gedeo ntabwo nkunda ko nuko ryamenyerewe cyane kuva mu buto bwanjye ry'abantu bakunze kumpamagara ariko mu bigendanye na serivisi zindi nkoresha Donati Donati ubu guhera ubu n'abantu badukurikiye ku Impuhwe TV bajya baba bati Evangeliste Donati yego ntabwo ari Gedeo ntabwo ari Gedeo Gedeo ni nk'irisirino nk'irisirino hanyuma tukaba tunezerewe kubana namwe muri uyu mwanya muri kino kiganiro uti uyata umugabo ni n'uyu wowe ko ntacyo umuvuze nanjye navuze ko yari madamu ni madamu wanjye madamu wawe mufite abana babiri mfite abana babiri umukobwa n'umuhungu Gedeo umusengera hehe niba atari ibanga cyangwa se umubarizwa hehe mu buryo bwose yangiye nkuzi nk'umuvugabutumwa keretse niba byarahindutse ndacyari umuvugabutumwa ndacyakomeje ubuvugabutumwa bwanjye cyangwa ivugabutumwa ndo ndarikorera mu itorero bita Deliverance Church Deliverance Church rikorera hehe Sonatibe Sonatibe murakoze cyane mama amakuru mu buzima busanzwe ukora iki mu buzima busanzwe ngewe ndi umutayeri nanjye nsengera kuri ADPR Gatenga ndi umurimbyi muri korali rayo umutayeri hehe kugira ngo abakiriya cyangwa se abakurikira Impuhwe TV bakeneye kudodesha babe bagushaka ubadodere ukorera hehe ni mu Gatenga ku murenge
niho nkorera. Murakoze cyane. Murabyumva rero twakiriye umuvugabutumwa n'umutayeri. Ndizera ko mubabonye ahangaha ku Impuhwe TV. Nubwo tubakiriye ariko ndagira ngo tugirane ikiganiro. Ikiganiro hano ku Impuhwe TV tuganire ku byo bifuje ko tuganiraho. Sinzi Gedeo waranyandikiye. Narengoherutse kera. Ndabona umeze neza. Nta kibazo, mu byiza ni ibi, turashima Imana. Ariko kuri kuvuga gahoro cyane. Niko nyine mu byiza no mu bibi tugomba gushima Imana. Mu byiza no mu bibi? Waranguye uti ndashaka ko tuganira. Ariko se mbere y'uko tuganira, wenda mwamenyanye gute n'uyu mudamu wawe? Mwaduha ku buhamya butoya. Madamu wanjye twamenyanye kubera Imana, kuko twahujwe no mu bihe byo gusenga. Hari igihe umuntu arambageza ko bahure mu birori, akavuga ngo uriya mukobwa ubwo aseriva neza, ndabona agenda neza, ndabona aseka neza, ndabona yaryoshye ibirori. Ariko twebwe siho twamenyanye, nkuko abantu bagiye batandukanye mu buryo bagiye bahura. Ariko twebwe twahuriye mu bihe byo gusenga, ubwo twari gusenga Imana, hanyuma ndamubona numva ndamukunze. Namukundiye yuko yari umunyamasengesho, yari umuhanuzi ukunda gusenga, kandi nkabona indangagaciro y'abarokore arayifite. Icyo gihe rero kwavuyeho masengesho ntwara nimero ye. Nibwo bwa mbere mwari mumubonanye? Nibwo bwa mbere twari tubonye. Mwari mwasengeye hehe? Ndabyibuka icyo gihe hari umupapa w'umudiyakoni wo mu Kagarama bitaga Nyaminani Rorie. Yari afite icyumba cy'amasengesho, aho ngaho twasengeraga nijoro. Nakundaga rero kujya gusengera iwe. Icyo cyumba cyari gifite amavuta cyane. Hanyuma uyu nawe yari yazanye na bagenzi be baturutse mu itorero rya Gatenga. Hanyuma ubwo narabwirije maze kwigisha, nawe arivuga, mbona nyine yafashwe n'umwuka wo guhanura. Ariko aho nakundaga kumubona yicaye, numvaga umutima wanjye ugenda umukurura cyane. Ubwo rero icyo gihe nibwo naje gutwara nimero ye, tuza kumenyana gutyo, turasenga Imana irabyemera, ku buryo nubonye Aminani ni nawe waje kumbera pare. Mama urahanura? Yego. Muhuriye rero mu cyumba cy'amasengesho, atwaye nimero yagiye guhamagara cyangwa byageze bite? Yakuba burya abantu basenga Imana bye byose uba ufite amakuru y'ijuru. Mbere na mbere ni amakuru na leta yacu yivuga ati amakuru niyo ya mbere. Burya amakuru y'isi rero iyo ufite n'ay'ijuru biba akarusho. Ubwo najyaga nkunda gusenga Imana no muri uko guhabwa impano, ariko nza gusenga Imana bwa mana uzame umugabo ukijijwe. Ko namenye neza ko hari igihe iyo mushakanye mudakijijwe, hari igihe mugera mu bigeragezo cyangwa mukagera ku rugo rubamo ibintu byinshi, ugasanga umwe ararambitse n'undi ararambitse, ugasanga urugo rurasenyutse. Cyangwa se nk'uko nakundaga gusenga, ugasanga nshatse umugabo utabikunda, bikambera imbogamizi. Ndibuka nasenze Imana bwa nti, Mana uzampa umugabo ukijijwe kundusha njyewe, ko abadamu nakunze kuba ahantu nkajya mbona abadamu ibigeragezo bahura nabyo, iyo afite umugabo udakijijwe biragorana. Mbwira Imana bwa nti uzampa umugabo ukijijwe. Imana rero y'amahoro yarabikoze. Icyo gihe twarahuye, yari aziranye n'abo bakobwa twe twajyanye, njye ni n'ubwa mbere twari tubonanye. Ariko ko ndibuka nasabye Imana ikimenyetso, ndebwira nti Imana umugabo uzampa aho tuzahurira azaba ari mu masengesho, yaba yaje kubwiriza byambera akarusho, ko numvaga nkunda umugabo w'umuvugabutumwa, ko ni impano nkunda.
Imana irabinkora ndebwa ntibi ikimenyetso uzanyereka nuko azanyaka nimero wabari buzayi azayinyiyakira ndabyibuka hari ku itariki enye z'ukwezi kwa kane 2014 nibwo yatwaye nimero yanjye hashira iminsi nta nubwo narinza akazi akora kuko yagiraga amagambo make n'ubu tubanagira amagambo makeya yampamage hashize nk'ukwezi akajya ampamagara nyina dutumira nka ba bakobwa akatujyana mu byumba ndabyibuka umunsi umwe twaragira aratubwira ati niba hari ibyaha mukora Imana igiye kubigaragaza ariko ubwo yari afite icyo ashaka kugeraho yambwiye ko nkunda ashize nk'amezi atandatu agenda ngerageresha nyine mu murimo w'Imana tujyana gusenga ngo yumve ko hari ikibi Imana imvugaho ariko burya Imana ni nziza iyo yagutoranirije nta kibi giye twasenganye cyose Imana yigeze imvugaho ubwo yamvugaga ibyiza n'amateka nagiye nyuramo nawe anyatse nimero nawe ndumva ndamukunze ariko tuguma kubisengera Imana Imana rero iza kubyemera tubana gutyo nubwo buryo twahuye murakoze cyane no kuvuga ngo hari akantu uvuze nibazaho uti nashakaga umugabo uzatuma ningera mu rugo mbasha tugeze nko mu bigeragezo atazantererana mbese akaba yabimfashamo sinzi imyaka mubanye ngo ningahe ariko se byaba byarigeze bibaho yego byarabaye ko tumaranye twasezeranye ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 2015 ubwo urumva imyaka 7 igiye gushira muri ubwo buzima twabayemo rero nawe yakoreraga Imana muri ADPR ADPR Kagarama aza kuhimuka kubwo Imana yari imubwiye yaramubwiye ngo nakorera Imana azageze ku mpera y'isi ajya abwiriza abantu ubutumwa bwiza muri izo nzira rero umukristo acamo twagiye duhura n'imbogamizi zikomeye tukomeza gusenga Imana Imana ikatubwira ati ntimuzitwikurure bana banjye turihangana ko ndabyibuka tubyara umwana wa mbere dufite witwa Gusenga Kezia twabaga ahantu mu muyange mu Kagarama tumubyara bikomeye bigoye hamwe no gusenga Imana ariko Imana ikagumiza idufasha ndabyibuka umwana wanjye wa mbere ndabyibuka twamubyaye turi mu buzima bukomeye hahandi yabaga no muri korali ariko korali akihangana ko Imana yambwiye ati ntuzigere witwikurura na rimwe ntavuze ndabyibuka mvuye kubyara ndi umumama wabyaye mbazwe ndumu mama wari imyumba ati nkiva ku kiri nkiva kwa muganga mvuye kubyara ariko ngoma kwihangana nkasenga Imana y'ubwamana kumugabo wanjye gukorera ko tutigeze twicira izindi nzira ko tutigeze dusambana kukiduhura n'ibi bigeragezo ndabyibuka tuguma gusenga Imana arambwira ati sheri jya wihangana Imana izatugirira neza twabanye ari umotari no muri uwo murimo w'Imana yakoraga ntago yigeze yicara ngo abe wamuvuga butumwa ugenda ubwiriza gusa adakora oya no muri ubu buzima tubanye ni kwamera biranga mbese tuguma turihangana biranga Imana ikagitubwira ati nzabagirira neza nzabatabara ako ibintu bikomeza kuba bibi ariko turihangana ndabyibuka iyo nzu nyirayo yaje kuyigurisha amaze kuyigurisha tujya ahantu bita Nyagafunzo uri umubyeyi wabyaje Nyagafunzo tujyayo tuba mu nzu inzira tugora cyane tu
tubaho ngaho wa mwana biragorana kubaho gusa Imana yagiye dutungira muri ubwo buzima nanjye mu kazi nakoraga k'ubutayeri byageze aho kudoda birananira ko ne narabazwe akazi nawe karahagarara moto nyirayo wari warayimuhaye aza kuyigurisha tubaho ngaho tudakora tuba muri ubwo buzima bwo gusenga Imana tugafatanya ndabyibuka umunsi umwe twigeze kubura ikintu cyo guteka bakabyaramwe abantu bakijijwe muri uru rugendo bajya bahura n'intambara nyinshi bagahura n'ibigeragezo n'ibintu birushya umutima ariko Imana yacu twabanaga anyaka ikintu cyo guteka ndamubwira nti rero kugira ngo atamenye iby'urugo ndamwana uyu munsi Imana yadutegetse amasengesho y'iminsi ibiri ariko nta kindi cyatumye mbimubwira nagira ngo ndebe kwenda iminsi yakicuma ako ntihagira umuntu utunyuzamo ijisho turayasenga icyo gihe uyu yayoboraga icyumba senga twasenganaga umugabo aragenda aramwegera ambwira ati rero nk'umuntu w'umukristo sinshaka kuguma kukubera mu nzu ndabona ubwishyu bugoye ndumva wanyihanganira sinzi ukuntu uri bubigenze tukandikirana nkazaguyigenza kwishyurira umugabo ko twumvaga ari umukristo bene urugendo ruragoye ariko Imana niyo yonyine umugabo yaravuze ati nta kindi nabakorera inzu yanjye narihanganye icyo nakora ni uko mwansigiriza intebe zanyu mu kwigendera intebe arazifata se Kristo mu minsi y'imperuka rero turagoye umukristo asigarana intebe zanyu zari intebe nziza zatugoye ariko hamwe mu bibi no mu byiza tujye dushima Imana turagenda twimuka nta ntebe dufite ariko tumwandikira ko tuzagaruka kumwishyura nk'abakristo igihe twamuhaye cyageze turi mu buzima bukomeye buruta ubwo twari tubayemo turamugatire nk'umuntu w'umukristo twe ntacyo twabona twakora nta kibazo uzazigumane uzigurishe wiyishyure zari intebe twaguze 320 azifatira ku 110 tubona tumwishyuye ideni rye dukomeza kuba muri ubwo buzima Nyamashigiriweho arazijyana mu mpera amazi ayo mazi yiwe yamumpere Gedeon karame ubu hari hashize imyaka ingahe mu bantu icyo gihe twinjiranye muri ubwo bukene nyine yo uravuga cyane icyo gihe hari hashize nk'umwaka twinjiye mu mwaka wa kabiri
tumaze kubyara aho icyo gihe turi muri ubwo buzima tumaze umwaka n'igice mubana tubana mutangirira ubugeni mu bibazo abyariye mu bibazo yego inzu za inzu irabananiye intebe barazigurishije hanyuma kandi Imana igakomeza kuvuga ati nzabagirira neza nzabagirira neza yego aha hanyuma cyaje twarasengaga cyane nubwo twatiri muri ibyo bigeragezo ariko cyari kitubeshejeho no gusenga abantu nabwo bari bazi ibyo turimo n'ibibazo dufite ako yemwahuraga mu nzira babonaga umeze neza cyane yuko mu buzima bwanjye nabwo nigeze mbaho kugira ngo n'abafite ibibazo yaba nabifite sinigeze nanuka wakakubona akabona byibushye sawa ariko twiheshaga amahoro yo muri Kristo Yesu ariko mw'imbere dufite ibyo turwana nabyo mu buzima ariko Imana ikagenda iduhishira muri ubwo buryo niduteza abantu ngo abantu babyumve ahubwo batubona bakabona ari ubuzima buri kugenda ariko mu by'ukuri ni urugamba rwawe rukomeye cyane cyane yuko ibintu byo mu rugo byo muri famiye bigomba kumenywa n'uwo mubana cyane iyo Satani atabashyize hanze ngo Imana ikurukuraho amaboko icyo gihe rero Imana yatubereye amaboko tuba muri ubwo buzima kuko ndibuka icyo gihe twiva muri iyo nzu ya mbere mbere yuko tujya aho Nyagafunzo natwaraga moto nakoraga ivugabutumwa ariko ntwara moto anayobora na korari ibyo byose nkabikora ariko ntwara iyo moto iyo moto rero yaje kumbera moto nayo y'umusaraba ukomeye ko narayitwaraga abayitaga gasora myotsi ubwo ni ukuvuga ngo iyo nayitwaraga yabaga icanye umwotsi cyane ukagira ngo ahantu bahatwitse iyo nabaga ndi nko mu birometero nka bibiri ukayumva uta ukumva moto igenda uhita kuvuga ati nijide utambutse yari moto ishaje cyane ku buryo nanjye iyo najyaga mu muhanda nakoreraga bibiri nkayitangaho igihumbi nakorera bitatu nkayitangaho bibiri yabaye inyatsi nayo mbese yabaye inyatsi kuko yageze igihe no kwigura sirase birananira birananira arumva umubyeyi yari ari mu rugo nawe nakaza afite ari ku kiriri kugeza ubwo moto nayo itwaye nk'amezi nk'abiri nta bwishingizi ifite narabuze kugura sirase ndabyibuka icyo gihe nakugeragaho ndi umumotari nkahita nyizimya kuko wumvaga ihinda n'uburyo yako ukagira ngo aho hantu bahacanye ntabwo wanegaga ku munsi nagendaga natahaga maze kwangwa nk'abagenzi nka batanu ngacika intege mu kazi nkumva ubuzima bwahagaze igihe kimwe iyo moto wari wayikuye hehe iyo moto niyo nari ifite yanjye ariko narayiguze n'undi muntu wa Rwamagana ifasha mu by'ubukwe ariko tukimara kwinjira mu rugo moto yese ikwamira aho ngaho yanga kugenda nangera kujya kurobiza abandi reba rero gutangira ubuzima bwo kuba ugiye kubyara warangiza ukajya no kuroba moto z'abandi icyo gihe rero nyitwara muzungu yankoreye agashya rimwe aranega ndagenda numva nayo ifite sisiteme y'uko uyu wanegaga uri umugenzi nakugeraga hano nkahita nyizimya kirekare n'umwotsi mwinshi aho ngaho noneho biza kurangira moto inaniye burundu rimwe umuzungu namugeze iruhande arayitegereza ari umumama ariko ukuze w'umukecuru ayiva imbere ku ipine aragenda ajya kuri shapoma nyoberwa iki muzungu ashaka noneho yitegereje shapoma ubwo nangeneye ubwo hejuru niko hari umwotsi urumva yari ishaje cyane ku buryo moto sinayikoreraga amafaranga arenze bibiri nkataha kandi nayikoreshejeho nk'igihumbi ubwo urumva ubwo buzima rero ubayemo abandi bakubona kuri moto bati umukire hariya avuga ati narakize ati bimeze gutya muzungu yigeze kundeba rimwe aravuga ngo iyi moto ifite imyitso ubwo yarashatse kuvuga ngo iyi moto ifite imyotsi ndamubwira ati oya ni nzima ati ni nzima nta kibazo ati nta kibazo ubwo nari mukuye paruwasi nako nagupareka paruwasi kuko ni abapolisi bahabaga ndakwepakwepaga urumva nyine nkorera hafi muri karitsiye mujyana aho bita Minagiri twari twumvikanye amafaranga 800 ngeze hafi ya Remigo hari ahantu hazamuka
ndazamuka moto yanga kugenda neza igende nihira none umuzungu kuna yisuzuguye mbere mwimvisha ko moto nta kibazo ngenda senga imana mu mutima imana mbabarira nzenge hano mbabara ndenge hano mbabara ndenge hano bonera hamenutse umuzungu mwagenda numva yari kumfata cyane afite ubwoba ngera aho minagere ngeze aho minagere ngiye kumugara 200 arambwa ati byo rero zakoreshe moto amubicere 200 yeso nzagende nkoreshe moto rero ubwo buzima twaje kubamo tujya na Nyagafunzo aho Nyagafunzo naho noneho icyo gihe iyo moto uwo twetwara yiguze yari irimo imisoro ashaka ko dukora mitasiyo ndabwo ati na bushobozi ifite bwo kwishyura imisoro umuti yakwanditseho zazuyigure hanyuma umasigaye yabaga rwamagana umusaza araza arayireba yarapfuye nyine nanjye naraparitse ndobeza abandi moto iha agaciro k'150 urumva rero moto yaguraga 150 yari ikibazo nyiri umusore hari nigeze kwiha murobesheje nagiye muri repetition ayitiza undi nawe ashyiramo kotelevasiyo 180 ubwo rero umusaza ambwiye ati rero kugira ngo nyitware uranzanira na karite jone yayo bari barajyanye kuri polisi ngomba kwishyura 180 ubwo amarya ry'itanu nkuramo 180 asigaye na esenza nishyura inzu aho ngaho twabaga mbere hanyuma mita nanayimukamo aho Nyagafunzo y'ukwezi kumwe intebe aho ngaho bwa mbere intebe narazimukanye aho bwa kabiri Nyagafunzo ko umukristo twabanaga umukristo niwe wazisigaranye icyo gihe rero ngo nari mumazemo ameza numva ngiye kuba mu nzu ye nta kazi ifite icyo gihe na korari nabayeho nyiretseho gatoya njya kuyobora mu kiyanja twari turi mu mavuna njya wari ushinzwe amasengesho yaho nkabikora gutyo n'inzara byose mu rugo nkatoresha amatoro ya ADPR ntihagere n'umi igihumbi ariko ngataha ngashima Imana haba ugacya nkajya kuroba ya moto y'abandi burya si yo muyoboye ibyumba nta n'ubwo babaha n'igihumbi natabaga icyo gihe natana ubwo urabona kuyobora ibyumba habamo guturisha gusengera abantu ibyo byose tukabikora ariko itorero nagiye ikintu ridufasha bakaduha bakavuga ati Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana nabayeho mu buzima bwo gukorera Imana muri ADPR ariko na mudiyakonozi wanjye nawegeze kuvana n'uyu munsi na mudiyakoni na pasiteri na mushumba havuze ati tujye gusura umukozi w'Imana nakira gihe cyose wayoboye mu kiyanja cyane n'ahandi nakoreye n'ahandi nakoreye muri ADPR ku gihe nari nziko wenda baguhaye promosiyo wenda ko bagusuye bakaba barakugezeho reka da ibyo twabikoraga ko bw'umuhamagara nayo bura wakoreraga umuhamagaro gusa nakoraga umuhamagaro ahubwo ari igihe kwera ko hari imuvuna naterambere rihari paruwasi yadushyigikiraga mu gukodesha ibyuma kugira ngo tubashe gukora ivugabutumwa bageraho barabitwima noneho ngiye nkajya afatana bya bibiri nakoreye nkajya kubikodesha ibyuma sonatipe nkaza nkikorera ibyuma amabafure nkavuga Imana gatanu rimwe isansi yageze kuwushiriraho ubwo ugakorera bya bibiri bya moto inzara ikubarya mu rugo umugore inzara iramurya n'abana ntibari kuryuka yajyana kuyakoresha ivuna yego icyo gihe icyo gihe byari mu nshingano zanjye ibaho umugisha ngiye ntabwo nari nzi ko mufite ubuhamya bumeze gutya ubuhamya ndumiwe arumiwe natwe twarumiwe ariko hari imbaraga z'Imana ndumiwe cyakora ni ukuvuga ngo icyo gihe umukiyanja twarakoze umurimo turawukora aho ngaho yarakubwiye nyirinzu yanga kutwihanganira intebe zacu arazisigarana turihimuka tujyaho mu gatenga umudugudu aho uwo kiyanja navunikiye tumaze kubatiza abantu bageze muri 300 barawusenya ADPR ntiyakongera kuhubaka njya gukora aho bita Rwabutenge aho ngaho barasengera no kwishingana z'ubudiyakoni ariko abo bose twakoranye umurimo w'Imana nta wigeze ageri wanjye avuga ati reka dusura umukozi w'Imana ahubwo njyewe nkagira umwete wo kubasura nkajya kureba abakristo nkajya kwa abadiyakoni nzagusura gutyo ariko n'intambara nyinshi z'itore zikagenda zizamuka cyane kuko bikangaga amavuta ya Dawidi Sawuli yikangaga amavuta ya Dawidi akamugenza ariko tugakomeza kurwana zo mu mbaraga zo gusenga rero ni ukuvuga ngo ubwo buzima twabayemo gutyo kugeza
na n'uyu munsi tubaho muri ubwo buzima ariko uwo kubona hanze haleluya amena imana ishimwe natwe imana ishimwe mera mikrofone madamu tukakomeza mama ubwo mufirwa butenge nibwo mwagiye gutura mu gatenga Mm. Mm. Mwagiye gutura mu gatenga nari nkikubaza kuri bya bigeragezo byo mu rugo turimo turi kuganira nk'umugabo n'umugore wari warasezeye ati Imana uzampa umugabo ningera mu bigeragezo byo mu rugo utazantererana uracyatubwira imyitwarire y'umugabo wa abenshi baratsindwa tugashaka kwirukanka ngira ngo njyewe gice cy'ubuhamya bwanyu numvishije mu mutima wanjye hari nibyo nihane kuko hari utugerageza dutoya tunyuramo umuntu agatangira kuvuza induru ugashaka kwiruka ugashaka kurira ugashaka mbese ukabona bimeze nabi ukabona ariko ndikumva hariho abanyura mu birenze wari ukitubwira ku buhamya nubwo wenda emosiyo zari zije nkagira ngo unywe ku mazi ibigeragezo birakomeje umugabo wawe yitwaye ate muri uko muvuye irwabutenge sinzi niba yarakoraga irwabutenge ataba mu gatenga mukomeje kubana gutyo ibigeragezo byaje gukomeza byaje gukira imana ko yagendaga ibabwira amasengesho cyane ko muri n'abahanuzi buriya nyine n'amasezerano meza muyibitseho menshi byaje gushira byaje gukomeza byagenze gute kugira ngo n'abadukurikiranye bumve uko bimeze mugabo yitwara gati muri ibyo bigeragezo byose niho nakubwiye ngo burya ye wasenze imana ugasaba umuntu ukijijwe imana irabikora mu myaka tumaranye nta kintu namushinza hahandi nasenze imana nkavuga ngo mana uzampa umugabo ukijijwe kundusha haraho nageraga nk'umumama nyine urumva nge nkasa n'ucika intege cyangwa senda nkavuga se mana ndajya gusenga n'umwana ndumva nconje ariko akambwira ati sheri byihorere ngewe ndagenda kandi nzi ko hari ikimana iri bukore ndabyibuka umunsi umwe we ntiyasonza gubundi bagabo ko nzi ngo basonze cyane sha nyoberwa n'ahantu n'umubyibuha ukura pe ni imana hari igihe navuze ndavuga nte ku mana ko abantu nasigaye numva bavuga ngo abantu babyibushywa na stress bishoboka kwenda n'umugabo wanjye ariyo mpamvu ariko kubera ko umuryango yaba guhera kuri mama we yaba na bashiki be bose ni banini ni amaraso nyine kandi niba hari umugabo iyo abonye ikibazo gikomeye ubwo we yagerageje bikanga aravuga ati shera hasigaye naho imana ngewe ntako ntagize ubwo imana nizaturengera muri ubwo buzima nyine twagumije gusenga imana imana ikatubwira ati nzabagirira neza nzabana namwe ndabyibuka tugeze mu gatenga aho irwabutenge yayoboraga urabona hari kuri aza kuburu itike yo kujyayo ko icyo gihe nta n'ikintu cyo kurya twari dufite arangije ahubwo ati umunsi rero ntago ndi bujyeyo arabyihorera aravuga ati semana bigeze hagati aho ati mana nago nareka kujya mu murimo wawe agenda n'amaguru ndabase sheri kujye n'amaguru rwabutenge kari kure uragera yutarambwa ati sheri nziranye n'abamotari ndagenda ntegari ifuti ndamugani ntacyo genda niba ari uko wumva imana ikwemeza imana igendane nawe ndabyibuka yaragiye imana iramufasha ko kagerayo ayobora icyumba nk'uko bituwe ndabyibuka nk'aho bakamuherekeje ubwo harambwiye ngo ejideyo ngo usigaye ngo wararetse ngo umuhamagaro wawe ngo gusenga ngo uza gakeya ngo urakererwa ngo ese ngo ububona ngo iyo udahari ngo arinde ubiyobora arabihorera ntiyagira ikintu ababwira arababwira ati pasiteri imana izajya inshoboza mumbabarire arataha ariko azababara mbwatishe nagiye gusenga ariko numvisha umutima wanjye ubabaye imana ikambwira ati uramenye ntuzagira umuntu musaba nababwiye ko nzabagirira neza ntuzagire n'umuntu ubwira ko ufite ikibazo mu buzima twabayeho ntago twigeze dusaba pe wenda twashoraga kuza tukaba twakuguza ukaduha cyangwa bikanga
ubwiye byangaga twamenyaga ko ari mu mugambi w'Imana wenda tutazabasha kukwishyura nawe utazihangana bigatuma wenda umuhamagaro wacu utagaciro turihangana nguma muri korali nahaguma kuyobora gutyo ndabyibuka umunsi umwe yaranabibabwira arabwira ati rwose paste nta moto ngifite kuza hano birangoye pe ariko ntibagira ikintu babikoraho habe nge byanageza aho nisubireho bagenzi banje arataha icyo gihe aza gusenga Imana ati Mana ufite umurimo hanini wankira hafi yaho ntuye nkajya nkora umurimo wawe uko bikwiye icyo gihe byaje kuba ngombwa bahita bamwimurira ku Karambo abari ho aza kuyobora icyumba cyaho bibabibaye hafi dushima Imana umuntu umwe tugiye gusenga Imana iramubwira ngo nubwo ari muri ADPR ntago ari hazakomereza umurimo tuguma gusenga Imana aguma kuri imbere y'Imana agumiza kuyobora Karambo naho aza kuhahurira n'imbogamizi ikomeye kwagira ishyaka ry'umurimo w'Imana afata groupe twasenganaga tujya kuvuna ahantu bita munsi ya Karembure tugezeyo turavuna umudugudu bigenda neza barishima atashye abapasiteri baramwandikira ngo yasuzuguye itorero ngo gufata abantu ngo bagurupe bose ngo akabajyana ngo ubwo ngo kuvuna ahantu ngo nukugandisha abandi ngo ntago byari byabasaba imbabazi barihangana ariko mwarimu waho akomeza kumubera imbogamizi aravuga ngo ntago bishoboka ngo Gideon uradusuzugura ngo kuki ngo ubushaka kuyobora cyane kandi twebwe tukikuyobora abwa ati niba narabangamye mumbabarire Gerard atarapfa abikemura abwa ati rwose bibari umuhamagaro nta kibi yakoze mwe mu mwihanganire ariko mwarimu kukare wasaga naho ayobowe mudugudu akomeza kumunaniza amaze kumunaniza ajya gusenga Imana arabasemana ko bakomeje kunaniza kandi ukavuga kuzangirira neza mbigenze nti Imana nibwo rero yamubwiye ati aho nshaka kukorera umurimo ntagaraha byihorere nzahakwereka tuza kujya gusenga Imana asengana n'abantu baho umupasiteri ari aza gusengana nabo Imana iza kubakoresha bamutwara gutyo ariko nyuma yaho atarajyayo twakomeje gusenga Imana Imana yabwiye ati impamvu ntaguhaye moto yawe nuko nshaka kuzaguha imodoka ukaba umukozi wanjye ufite ariko bantu b'Imana badukurikiye ubuhamya gukorera Imana ni ikintu gikomeye no kwihangana aho byaje kudukomerera mbyara umwana wa kabiri ho mubyara bikaze kurenza uwa mbere mwana wa kabiri hari hashize imyaka ine umwana wa kabiri mubyara ndabyibuka icyo gihe inda yamfashe ndi kumuterera ipasa agirwa butenge gusenga ndavuga nti Mana umfashe simbyare amaze kugenda ko nzi ko ntinda kunda ndavuga nti Mana ngiye kugusenga bwa nyuma urona nta n'igiceri cy'icumi dufite mu rugo basuze kwitamurura icyo gihe twe dufite agatelefone kamwe mu rugo ka karasharamye indira mfata ndagenda mfata irapampa twambara kuri butike ndayambara ndavuga ngo Mana ngiye kukuririmbira ndi muri korali nanjye ni gera kwa muganga wibuka iki kintu ndayambara ndagenda imanira ingirira neza indi kamfata tuvuye ku ruhimbi hicara ngashinyiriza amana kindi mfashe nta n'igiceri dufite mu rugo biragenda bite Sheri mwandikira message ndamwanire nubwo agiye gusenga ndumva bikomeye arataha ndabyibuka icyo gihe yagurishije telefone bamuye 4,500 turasindagira n'amaguru twategeye moto hari Rwandex
tugerayo ku Imana hari yambwiye ko nzabyara neza byara neza nyimara kwinjiraho tubyarira ubwo urumva ya bine yaramaze gushira ko kakira umurabizi aravuga ati semana ko nshimye umubyeyi yagiye ndakura ibyo kumuhemba ndinjira bakimara kumwaka imyenda y'umwana ahita taha ubwo murabizi umubyeyi wundi akimara kubyara ubukeneye ikintu cyo kunywa inzara yandiriye kukiriri kwa muganga aramanuka ariko Imana ni umukozi w'umuhanga ibi mbivugiye iki ntago mbivuze ngo ibintu byagoye ubuzima bwanjye hani igihari waba ari kubicamo ariko nawe akazakomera haraza aramanuka ageze ku murenge wa Gatenga aravuga ngo Mana ko ngeze mu rugo kandi wambujije gusaba mugore wanjye akaba yabyaye ubu ndamuhemba iki nkaba ngeze mu rugo hakaba arantu hari abamasera yigeze gusanga bajya impaka kwivuka ngo rya Yesu arabibasobanura nk'umuntu ubizi bamufata icyo gihe bamwita pasiteri ngo aramubaza ati se pasite ko wazindutse uvuye hehe avuga ati ntuye hano inyuma mvuye nje gutwara igikoma cy'umubyeyi bya hehe se amubwira ati hose buryo ufite madamu yabyaye ati yego ati ngwino tuguha agakoma mudushyirire ariko nkaba nigeze kujya gusenga Imana irambwira ngo umwana wanjye bwa mbere akivukwa sinzahembwa n'abo duhuje idini nzahembwa n'abantu tudahuje itorero baramufasha bamasera bamuha ibiro bitanu by'umuceri bamuha ibiro bitanu by'isukari bamuha n'ikiro cy'indagara bamuha n'ibishyimbo bamuha n'ifu y'igikoma bamuha n'ibihumbi makumyabiri bishyize nka saa sita mbona ngezeho kwa muganga ndabase sheri ko nzi ko nta mafaranga dufite kandi Imana yatubuje gusaba uvuye gusaba he harambwira ati ni ubuhamya nzabuguha tukaba twarateguye izina ry'umwana ambwira ati ubu ngubu kubera imirimo y'Imana izina rimwe ry'umwana turihindure dushyiremo mwizerwa aho ati kwizera Imana ni ikintu gikomeye turataha ni bwa bimbwe tugitaha baba masera nibo bantu babaye abambere mu rugo tuguma kubaho muri ubwo buzima aza kubona perimi y'imodoka agasaba akazi ahantu bikanga hagasabye biranga ndabyibuka agiye no gusaba akazi k'ubuyeda arambwira ngo paste ntago wajya mu bitaka taha ntukadukinisha baho muri ubwo buzima tugerageza gusaba amafaranga muri banke biranga barayatwima ngombe nakora nuwo twaguza byose bikanga wo yabwira ikibazo akambwira ati ntukabeshye ukuntu ungana ntago ufite ibibazo akanga kwirwa yisobanura akaba ati ubu ni ya Mana yambujije gusaba agataha n'imyaka yose ni ukuri n'amakarengane n'abarokore nyine se wareba tuguma kuba muri ubwo buzima cyakora hari umushuti wanjye umwe w'umumama bita mama Mugisha niwe wadufashije icyo gihe umugabo we yakoraga mu ntara akajya dufasha ku byo kurya hari n'umumama turirimbana twari duturanye gutya ariko twaraburaye turabwirirwa ariko sinanamubwira nawe ntiyanagira n'iryo yerekwa basingabe nagize umugisha ngira abana mwana wanjye yagusabye ati mama ntumuhe ntagongera kumva ijwi rye rya kabiri tubaho muri ubwo buzima ndabyibuka twagiye gusenga Imana bwa Mana ko tugukorera ko ntacyo tutakoze
umugabo wanjye adasamba nako nta byaha tujyamo ko tutigeze twishyingira niki gituma utadutabare Imana iratubwira ngo nzabagirira neza asemana ko moto basi wayitwimye na perima kafite z'imodoke ebyiri nkabanzi kudoda nagerageje ateriye biranga mana n'icyo dushaka ko umurimo wawe tukora ati nzabagirira neza umunsi umwe rero ari nacyo gikuru gitumye twicaye ahangaha Mama arambwira ati mwana ese ubu muzatera imbere gute ndashaka ko umukwe wanjye yava mu buzima bubi hakaba hari inzu mama abamo ariko iba ku muhanda aduha icyangombwa cyayo ubwo tugiye kugerageza nk'abandi muri banke aduha icyangombwa cyayo tujya muri kopedu baduhamo moto nshyashya ndavuga nti Imana ushimwe bushomeri bugiye kuvaho kundi twe dutunzwe n'ukwenda bwiriza bakamu akabwiriza nk'icyumweru niba turi ahantu bakamuha nk'amafaranga hari naho yajyaga akora mu bibonobono ndabyuka namuherekeza agasaha ku mizi Joyce Cheru ubu ntibazakwicira mu nzira koko baduha moto bamaze kuyiduha kintu cyambabaje amezi atanu ashize atwara umuntu ayiparitse agiye kuvunjisha moto barayimwe tumaze kuyishyura amezi ane yonyine tuvuga ati tuvuye mu buzima tugiye gutera imbere karambwira ati sheri nzajya nkora nishyura banke nawe ndunda urangura agatenge kamwe tubashe kubaho Moto nshyashya barayiba dutanga ibirego kuri polisi turategereza turashakisha moto turayibura twandikira banke turayibwira ngo twihanganire barihangana none bene data nshuti z'umusaraba ikintu gitumye tuza kubangana abadukurike mudufashe mutugirire neza ubu kuwa gatatu banke niho bazajya gutereza mama Yesu we baravuze ati ntago twakihangana twashatse inshuti imiryango turayiteranya biranga uwo dukozeho wese ati ndakennye Ubwo murimo amafaranga angahe banki twari dusigayemo miliyoni imwe n'ijana na mirongo itanu bene turabinginze abantu mukurikiranye iki kiganiro mumfashirize umubyeyi mama yaravuze ati mwanange nibantereza inzu nanjye ntusansanga nzahita niyahura kuko wabumpaye rubanda kandi yari yayiduhaye agira ngo dutere imbere none byatuyobeye nanjye mu kazi nkora umugabo wanjye mureba na n'ubu twicaranye nta kazi arabona iyo ngize amahirwe kuri iyo mashini nkabonaho mbona hayo kurya inzu tubamo nayo barenda kuyidusohoramo Yesu we ndumiwe pe nshuti z'umusaraba abantu bakunda Imana n'abantu bayo tubasabye ubufasha reka tubaze Gedeo ntago mbyumvishije neza Gedeo ukuntu moto bayikwibye umukecuru nyoko bukwe aravuze ati reka byibura mbagoboke mbahereza akamoto kabafashe hanyuma moto ngo bayibye bigenze gute icyo gihe tuba muri ubwo buzima bwari bukomeye cyane twagerageje ahantu hose ari amabanki menshi twagiye tukomanga ariko biranga hanyuma bakadusaba amafaranga moto yo bayiguhaga bumva ko ufite 500
ariko urumva mu buzima kwa turimo na amafaranga ntabwo twari kuyabona hanyuma twigira inama yo kuba twagana umucecuru umucecuru aratubwira ati nta kibazo ariko nashaka ko mutera imbere icyo gihe rero twagiye nyirukase muri izo gahunda zo gushaka iyo kredi ya moto hanyuma niza kudufasha irayiduha moto turayifata ariko muri icyo gihe bayiduhaye nko mu kwezi kwa 2019 icyo gihe ndakora mu 20 z'ukwezi kwa gatanu 2020 nibwo nagiye Faisal nyiparitse ngiye kureba umuntu kwa muganga njisanga moto bayeguye bayijyanye wasize uyiparitse hanze ujya mu bitaro yego hari umugenzi nari ngiye kujyana ngiye kurebayo wari urwaye ubwo rero sigambwiye umuntu abatendebere kuko ntabwo hemewe guparika moto nayijyanye hirya rero ahantu hari ameze nk'ahantu hari abantu hari abatagisimene bahaparika kuri mu tagisimene tundebere ndaje tagisimene ijya yatwara umugenzi ubwo byabaye ngombwa ko nindamo nje sanga moto bayijyanye ubwo ndashakisha ndazerera hano hose ndayibura ubwo icyo gihe rero naraje ndiyakira mbibwira madamu bigeragezo nyine moye nabyo njyanaga amatangazo kuri polisi bampa ibipapuro ngira igihe cyo kubimenyesha banki yayimaye ko banki urumva yari ifite umutungo w'umucecuru hanyuma banki yarambwiye ati komeza wishyure n'ubwo unihangane ariko ntibivuze ko utagomba kwishyura komeza wishyure nibikunanira ubwo twebwe bwa ntabwo tuzabura ubwishyu kuko ingwate bari bayifite ubwo rero muri icyo gihe nkomeza kwishyura moto nagombaga kwishyura 2,000,000 urumva njya gushakisha izindi moto nkakomeza nziroba nishyura make makeya urumva ngera kuri 1,200,000 1,200,000 niyo bari kumbaza ejo bundi rero urumva n'ubuzima bwo kuroba utunze umuryango ubona igihe umusiga mu rugo no kuverisa moto no kwishyura inzu bikageraho bikananira n'ibibazo bikomeye ubwo rero ejo bundi niho batubwiye yuko igihe cya cyamunara kigeze ubwo turareba turavuga ati bwira inshuti n'abavandimwe n'imiryango atabwira ibibazo avuga ati ntacyo twabikora natwe bimeze nabi ariko ni ukuvuga ngo cyamunara irahari izaba ryari ndabona wanyandikiye mesaje nuko telefone nari mbaye nyifunze uvuga uti mfite ikibazo gikomeye bagiye gutereza umukecuru ni ukuvuga ngo umukecuru yaje atayimuganirizaho n'umubyeyi mubyara n'abashiki banjye babura nyine uko badufasha uwo mutungo urahagana hehe uri Muhanga aho bita mu cya kabiri niho umukecuru none se aho kugira ngo bateze cyamunara kuki umukecuru atagurisha inzu ahubwo ngo muvanemo bwishyu aho kugira ngo bayiteze cyamunara kuko hari igihe bateze cyamunara bakagurisha amafaranga make cyane ni ukuvuga ngo umukecuru we birumvikana yuko iyo nzu niyabamo niyabamo urumva gufata icyemezo bagiye guteza inzu usabamo kandi urumva icyo gihe umukecuru ntabwo afite ahandi ho kuba nubwo abana na data bukwe niwe wenyine ni umukecuru ugeze imyaka 60 n'akandi kana gafite nk'imyaka 10 data bukwe arafunze ari muri gereza ubwo rero urumva ni ibibazo dukeneye yuko ubufasha abantu badukurikiye kuri Mwe TV nari maze igihe nakora inkuru kuko rwose nabuze umwanya ariko numvise ikibazo cye gikomeye ndavandire reka nshaka umwanya nubwo nari mpugiye mu bindi reka nshaka umwanya mutega amatwi kuko Imana yaduhamagariye gutabariza abantu no kubakorera ubuvugizi murabyumva ko ari ikibazo gikomeye murabyumva ko n'ubuhamya bukomeye ikigeragezo cy'imyaka 7 mpise ntekereza ku bamotari ukuntu baguye muri uno muhanda ni ukubabona bagenda ubanza bakize ari abakize mbere ab'ubu ngubu bamerewe nabi kuko iyo ntekereje nari amafaranga babandikira mu muhanda ndabona ahubwo se bacyura ngahe batwara ngahe basigarana ngahe nkumva n'ibibazo
nkabona ibintu biragoye abashoferi abamotari wenda ubwo nabandi bantu mu kiciro cyabo sinzi uko bimeze ariko cyane cyane ibyo bibazo biri mu muhanda kwibwa ikintu kikagenda burundu ukibwa motika hera kabura burundu bakaba bagiye guteza umurima w'umukecuru n'inzu ariho yabaga umukecuru ufite umugabo ufunze ibyo byose nakamaramaza ndumva ari biri painful birababaje sinzi icyo twakora usibye ngiye ko nabashishikariza kugira ngo umukorere umugisha n'ukuri twagiye dukorera imigisha mu buryo butandukanye twagiye dukorera imigisha mu bintu byinshi abakirisito hari abatwumva hari abasengana n'uyu mubyeyi muri ADPR hari abasengana na Gedeon muri Deliverance Church aho hose ni abantu tubana n'ibene data ariko usanga rimwe na rimwe twihugiraho nitumenye ibibazo bya bene data ngo tubafashe tubashe kuba twabagoboka ndagira ngo umbwire ku kwezi wishyuraga ngahe ku kwezi nishyuraga 1,400 1,400 no kuvuga ngo dukeneye abantu nk'icumi bashobora kuvuga ati twebwe tugiye kwishyurira Gedeon byibura buri kwezi ese habonetse inyishyu wenda y'ukwezi kumwe cyangwa se amezi abiri banki yabi ibujije guteza cyangwa byararangiye byararangiye icyo basaba ni ukwishyura yose no kuvuga ngo cyamunara ni kuwa gatatu kristo we kuri 1,200,000 ntekereza ko mwashaka igisubizo cyo kwishyura banki mukaba mugurishije wenda umutungo mukawipoteka ntibishobora kubaho umva biragoye niba ngombwa biza mu maboko ya banki ariko gusohora umukecuru gusohora umukecuru ukamubwira ati sohoka mu nzu tugurishe adafite naho umwerekeza biragoye habonetse se umuntu wishyuriye 1,200,000 sibyo akishyura iyo banki 1,200,000 mukaba wenda ahubwo ariwe mwakwipotekaho uwo mutungo kugeza ubwo muyashatse ibyo byakwemera byashoboka byakunda aho kugira ngo umukecuru asohoke mu nzu birashoboka nyine ubwo ndi kuvuga ko bigiye mu buryo bwo kugura sibyo tubwire wowe muhe mikoro kuko ni mama we niwe bari gusohora mu nzu kuko mu cyamurore ndabizi bashobora no kuza bakayigurisha inzu n'ibihumbi 500 cyangwa na 200,000 cyangwa na 300,000 ibyo bintu birashoboka ko bibaye gutyo bishobotse mwatanga uwo mutungo mukaba mwipotetse kuri uwo muntu byibura rwose bibaye byiza imana ikora uko ishaka pe ariko bitubereye byiza anabonetse nabyo twaranabyifuje birabura akagenda akatwishyurira banki twebwe twakimuha icyo cyangombwa tukagikuramo kugira ngo banki hateze tukandikira na wenda igihe umuryango tuzajya tumwishyurira make make ya mpaka turangije kumwishyura nabwo Imana yamuha umugisha ya bakunzi ba televiziyo impuhwe rero ndabizi yuko Imana twizera ishobora byose ubwo aba bakozi b'Imana bageze hano ku Impuhwe TV ni muri Hands of Compassion ndabizi ko muri gukurikira mugiye kubafasha nanjye ndaheraho kubafasha ndatanga ubufasha bwanjye ndaza kubibabwira tuvuye kuri kamera ariko ndabizi yuko abantu bakurikira Impuhwe TV nzi yuko mwagiye mukora ibikorwa byinshi mwagiye mutabara abantu benshi twakoranye imirimo myinshi mwatabaye abantu benshi mwafashije abantu benshi kandi Imana ntago yigeze idusubiza inyuma kubera ko twagiye turushaho kubona imigisha yo gufasha no kubasha gukora imirimo myiza tuzi ko Imana natwe izajya igenda iturengera ndagira ngo rero nkubwire wowe udukurikiye ko wafatanya nanjye njyewe ngize commitment Gedeon twabanye muri korali ndi president wa korali vice president cyakora twamaranye igihe gito yahise
agenda nyine muri izo ngendo zose yagiye avuga ntago naje kongera kumenya ubuzima bwe uko bwari bumeze ariko aho yanyibukiye akansanga ubwo nanjye ndaza kugira icyo nkora sibyo ndaza kugira icyo mbafasha umukecuru wawe se abana n'abana bangahe babiri abana n'abana babiri nibo bato cyane bo bakuru kuri wowe nibo batoya ni wowe mukuru oya ngende umwana wa gatatu abandi barashatse mukuru wanjye yarashatse na musaza wanjye yarashatse nanjye undi unkurikira we turabana abo babiri nibo babana na mama none se abo bakuru bawe ko bashatse bubatse ingo bo bari gukora iki kuri icyo kibazo bo bakennye kuruta njyewe ni nkaha ari njyewe mu muryango usa n'ukize kanange urumva nanjye nago biba byoroshye bikomeye cyane mbese ubwo ngubwo ya ntago nabaza ngo wende se ni inzu ugereranyije ibifite nko mu gaciro kangahe kugira ngo abakomeza kuba interese babashe kuba bagira umwe muyigurishije ku bushake bwanyu aho iri muri icyo giturage murabona isanzwe ifite nk'agaciro kangahe banki ijya kuyaduha yari yayihaye agaciro ka miliyoni 8 isambu nini ni hanini hegitari cyangwa ni nka metero kare zingahe ntago mbisobanukiwe kereka wenda urebye nzanye icyangombwa kivuye yukareba ariko ni hanini nubaho icyangombwa kiri muri banki yego kiri muri banki kopedu kopedu okay murakoze cyane rero turi hano ngewe neyemeje kugira icyo nkora nawe ndizera ko uyemeje kugira icyo ukora ndagira ngo batange nimero za telefone zo kubafashirizaho iz'umugore iz'umugabo nugira icyo ubona ibi bintu mbivuze nkanjye ntabwo nyamfa kuvuga ibintu mbonye nta nubwo nyamfa gutabariza umuntu wese mbonye abantu twabanye twakoranye murabizi yuko hari umugisha ujya ugendana natwe nanjye hari umugisha ujya ugendana nanjye bitewe n'iyi mirimo myiza yo gukora ndabizi ko umuntu urakurikira iki kiganiro akagira ikintu akora azabona umugisha w'Imana kandi ibyo mbivugiye hano nubikora ntububone uzambwire ndagira ngo rero batange nimero mubafashe ndumva nta wanyuzaho ubufasha ahubwo mwabunyuza kuri bene bwo direct tukazabona imirimo y'Imana tubona nyine hari ikintu Imana yakoze nkazabona bagarutse hano bavuga bati Mana turagushimye ko inzu y'umukecuru batayiteje ngo bamusohore niba umukecuru avuga ati nziyahura nibantereza icyamunara sinzi ubwo impapuro z'ibyamunara babimanika hehe ziba ziri hehe babimanika ahantu hose ubu hari aho mwayibibonye ku wa gatatu niho babuze bizamanika mufite kopi yego muraza kuyiduha kuri WhatsApp kugira ngo uyu mukameramani nayo ayishyiremo abantu batizaba bagira ngo wenda tuvuga ibintu by'amanyanga cyangwa se ibintu byo kugira ariko twebwe ntabwo urwego turimo ari urwo gukora amanyanga hano kuri social media njya numva ko hari abandi babikora ariko ntabwo ari urwo twakoramo amanyanga hari ibindi twakoramo amanyanga byinshi ntabwo twaza gukora amanyanga dusabiriza amafaranga nzi yuko mwahagurutse muje kubera ikibazo kibagoye mu myaka 7 mumaze mudasabiriza cyangwa mutagira gute nuko bibagoye reka rero mutange nimero ku badukurikiye iyo umugabo ni 0789 68 243 amazina ni Ntamuhanga Donat 0789 68 243 iyanjye ni 0784 03 97 46 ibaruyeho Nyiransabimana Alice 0784 03 97 46 Imana ibahe umugisha murakoze cyane murabyumvishije yuko haboneka ababasha kuba batera inkunga haboneka umuntu ushobora kugura hakavamo aho kugira ngo banki iteze baguriremo hakaboneka ugura wenda akishyura iyo banki aho hose ni opusiyo zishoboka aho kugira ngo ikintu kigende buriya ushobora no kukigurisha ku mafaranga wenda runaka hanyuma bikaba byiza murakoze rero Imana ibahe umugisha Gedeon baguhe mikorofone dusengere
usengere usabira numugisha umuntu uzagira icyakora ntago tubizi niba hari abazabikurikira niba bazagira icyo bakora gusa twebwe icyo nakozenye nkanje nka Serene no gukora umurimo wanjye wo kubakira no kubatega amatwi no kubahumuriza mbabwira ngo nimukomere nimukomere ntago Imana izabareka kandi ndabyizeye ndabyizeye mu mutima wanjye nizeye ko abantu rwose bagira umutima ufasha abantu bagira umutima utabara baraza kugira ikintu bakora murakoze cyane rakoze bire ko dusenga ndarinde nimero kwa tanga ku bantu bakoresha WhatsApp ibaruye kuri WhatsApp ushaka kuba wakoresha WhatsApp ukavugana natwe hari ikimana ishobora kugufasha kugira ngo dukoreho umugisha ni 078 126 90 89 iyo iri kuri WhatsApp nayo ibaruye kuri madamu amwitangira asaba Imana Alice reka rero 078 126 90 89 yego reka rero mbasabira umugisha ku bantu badukurikiye kandi nabifuza kudukoraho umugisha duhagarike cyamunara mu izina rya Yesu yego Mana turagushimiye uri Imana isumba byose uri Imana yo kwiringirwa uri Imana yumva gusenga kandi dusenge mu ijambo rivuga ngo uri Imana yita ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero udasuzuguye gusenga kwabo haleluya ntabwo wasuzugura gusenga kwacu nubwo na shinge na rugero kuko wita kuri twebwe ndabizi ukoranya amahanga yose ndetse ugatabara ugomba gutabara ndagusabye kugira ngo mwami wigwatirize ku buzima bwacu ubwo turi hano dufatikanyije na bene data bari bari kumwe natwe muri iki kiganiro nabumvisha ubuhamya bwacu abakomeye mwami n'aboroheje bose biteguye kugira ngo dukorereho umugisha waho umugisha mwami ibiganza byabo ubiho umugisha abatuye mu Rwanda muri Afrika abatuye mu bihugu byo hanze abadiaspora n'abandi Mana ubaho umugisha umuntu wari we wese ubanye natwe muri iki kiganiro wifuza wese mwami kudukoraho umugisha umuho umugisha kandi cyamunaye imbere yacu komeze kugira icyo ukora mwami turagusabye kugira ngo wigwatirize kandi buri muntu wese umuho umugisha ndetse n'imwe TV uyiho umugisha muyobozi wayo Serene umuho umugisha ndetse n'abandi bakorana bose ubaho umugisha dusabye umugisha buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo amen ya murakoze rero kuba mwaganiriye natwe kandi twizeye ko Imana yumva gusenga kwacu kwarekira kora amen bye bye